gerageza urukomeze rugwizimukwe. Mwaramutse mukomere kandi habari zenu. Turongeye turagarutse muri programme yacu y'ibiganiro kuri Mugisa TV. Uyu ni Mrs Dina Mugisa, ndi kumwe n'umutware wanje, nawe nabasohoza. Mukomere cyane bavandimwe inshuti zacu zo kuri Mugisa TV. Uyu ni Benjamin Mugisa. Turabakiriye nanone muri ibiganiro byacu. Uyu munsi tugarutse kugira ngo dukomereze aho twagarukirije ubushize, kandi ntuveho nturangare kugira ngo udacikanwa n'ibyiza. Murakoze. Yes, kandi kugira ngo ibiganiro byacu bije bikugeraho vuba, kora subscribe, ukore share, ukore like kugira ngo ibiganiro byacu bije bikugeraho mu gihe bimaze gusohoka ako kanya mu buryo bwihuse bikugereho. Rero turabashimiye abakomeje kubana natwe, abari mu gukora subscribe turi kubabona, abari mu gukora likes ni byiza, comments turi kuzibona, gushima kwanyu turakwakiriye, nukuri mudusengere, natwe turakomeza tuganira namwe, tuganira n'abakobwa bacu n'abahungu bacu n'imiryango yacu. Turakomeje kugira ngo ibintu bifate fire, ibintu bigende neza. Murakoze cyane. So kugira ngo umuriro ufate wake fire kugira ngo umuriro wake fire ngo nuko hatwika oya kugira ngo umuriro wake fire ni bisanzwe no kugira ngo tuganire n'abana bacu n'imiryango yacu kugira ngo ibintu bigende neza. So gutwika gusa, ahubwo nukugira ngo ibintu bigende neza muri twe, ubuzima bukomeze. Yaka kaniyo yavuze ngo nuko hatwika. Nibaza ko ari ukuhakongora cyangwa ari ugutwika kubera ko uhatwitse hagakongoka wabugize nabi, siko? Ariko ushobora gutwika ibishingwe hagasigara ibizima, ubwo ugize neza, right? Yeah, so iyo umuriro wafashe umugambi wawe ni wo gutwika. No kuvuga ngo iyo byahiye byabaye ni wo mugambi wari ufite wo gutwika cyangwa no guteka. Sinzi impamvu wabivuga gutyo. Tubiteke ahubwo biteke bishe. Nagaruka gutwika. Nombiye mvuga abantu bayifite muri kigengo ni ugutwika. Oya, reka tugende neza, nta kibazo. Ibiganiro byacu birakomeje rero. Ubushize twari turi ku kibazo abakobwa babajije, barabaza bati mbese umuhungu unkunda kahora nsaba kugira ngo turyamane mbigenze nde? Rero ni ushaka ibisubizo komeza aho hepfo, urebe ibiganiro, ukurikirane neza, uzabona ibisubizo birimo by'ico kibazo. Niba ufite nawe ikibazo wakongeraho, niba washiraho komenti, n'umwanya wawe, nta kibazo, ni byiza cyane. Ariko noneho nshaka kwibutsa akantu kamwe cy'ingenzi muri iki gihe tugezemo. Uramutse ufite ibibazo bikugoye, ufite urubanza rwakunaniye, ufite amatike, driving tickets zakunaniye, ukaba ufite driving, bad records zitameze neza, hari ubufasha buhari. We gutinya guhamagara kuri iyi nimero 61641 786. Niba ukeneye lawyer wa immigration, hamagara kuri iyi nimero. Niba ufite driving records zitameze neza, ukaba ukeneye ubutabazi, license yawe bakaba bagiye kuyikwaka, nyabuneka hamagara kuri iyi nimero kugira ngo tugufashe ubone ubutabazi. Niba ufite ibibazo byo kuba waribwe ibyangombwa, ukaba ukeneye kugira ngo haboneke umuloya wakurwanirira kugira ngo ibyangombwa byawe bisubire ku murongo, be gufata amaloni mu mazina yawe, be gufata ibintu mu mazina yawe, hamagara kuri nimero tukurangire loya ugufasha vuba kandi mu buryo bworoheje, mafaranga atari menshi cyane. Kandi niba ufite umuntu waheze muri gereza, warabuze uwamuvugira, ubu hari amahirwe ko ashobora kuburana ari hanze,
murakoze cyane rero ako kantu uvuze wari urimo kukavuga ndimo gutekereza cyane ndavuga nti rero babahungu ababakobwa bamereye nabi bari guhora babashimashima barangiza bakajya kubafungisha barakize kuko abanyamategeko barahari abanyamategeko ubu ngubu biroroshe ubu ngubu biroroshe n'amafaranga makeya gusa just little gakeya gusa kandi uhora aya mafaranga uhora ugura pizza hariya buri munsi ashobora gukura mu ngorane wari umazemo iminsi myinshi ufite stress. Nyabunaka niba ushaka ubutabazi, niba ufite mugenzi wawe mu masiteti hirya no hino, niba ufite mwene wanyu ufite ibibazo ngibyo gufungwa byaramubase, hari uburyo bwiza bubonetse dusanzwe tutazi, ubu ngubu twabuvumbuye. Murakoze cyane. Rero turakomeje mu biganiro byacu. Ikibazo cy'uyu munsi tugezeho ni ikibazo gihangayikishije abakobwa benshi, abahungu benshi, ndetse n'abagabo benshi, cyane rwose n'abagore benshi. Kiri kubaza ngo mbese ko mfite abahungu benshi bankunda, cyangwa se abakobwa benshi bankunda, nashobora nde kumenya guhitamo umwiza twazabasha kubana mu rugo rwacu ibintu bikagenda neza, iwacu hagatemba amata n'ubuki bitewe no kubona umuntu mwiza turi kumwe mu rugo? Icyo nicyo kibazo dufite uyu munsi. Rero muvandimwe, ibi bintu ni ibintu bigoye abantu benshi cyane. Umuntu ari kugenda agakundwa, abakobwa bagakundwa n'abasore batanu, umukobwa umwe mufite isoko. Isoko rirahari, ariko ikibazo ni ukugira ngo umukobwa amenye neza, agira ariya maso areba, agira buriya bushishozi butuma afatisha uriya muntu, bazabasha kubana bamaze gukora ubukwe, binyuze mu mategeko. Uyu muntu akaba yanakwemera kuja mu babyeyi, nuko akigaragaza ataje ari kwihisha. Abakunzi benshi barahari ariko bashaka kwihisha munsi y'ameza, ntabwo bashaka kwigaragaza. None umukobwa ari kubaza ati njewe nshaka kugira ngo mbone umuntu ukwiriye ushaka kuzi wacu mu babyeyi, akaba yanyura mu mategeko, yanyura muri gahunda. Namubona nte? Kwari benshi ariko namubona nte? Mfashwe gute? Ndabaze hehe? Mbigenze gute? Icyo kintu wahura nacyo urakizi? Icyo kintu urakizi? Cyangwa abakobwa benshi bahaze bari kugushimasha nawe wahuye nacyo urutonde, a very big line, umva, a line up nk'hano na hariya, nk'hano na hariya hirya, line up ndende. How do you get a good one? Umwiza umeze nk'uyu nguyu. I thank you. So umva, ibi bintu wagira ngo it's a fun, but it's not fun. Ntago ari ibintu byo gupfa gusetsa gusa, ntago ari byenda gusetsa, ahubwo ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko umuntu wakurikiranye ikiganiro cyacu cy'ubushize cya kiriya kibazo cyavuga ngo ko umuhungu nkunda ashaka ngo turyame tutarashakana, mbese mbigenze gute? No kurikirana ibisubizo byari birimo icyo kibazo cy'ubwacyo n'ibisubizo byacyo, cyo ni igisubizo cy'iki ngiki hubwo. Kubera ko niba ufite abahungu 5 bagushaka cyangwa bagukunda, ufite abahungu 10 bagukunda, ufite abakobwa 10 bagukunda, wibuke buri umwe arakubwira ati turyamane, none se ko nkunda ko ngukunda, kivuga ni wanga rero biravuga ko utankunda. Nubemerera bose ni kwa gusogongera twavuze, ahasigaye urabubaye bose barasogongera. By the way, reka mbabwire, urabubaye gakakere ko kunzira, ahora gasomwa na buri muntu wese, umugufi n'umuremure, umukire n'umukenagira kukurikana gakere ko kunzira ashomora haratamira. Umva ewacu hari ijambo bakoreshaga ngo second hand. Ni ya myambaro iwacu twabwita ngo ni Vietnam. Byavuye Vietnam yo muri Owino. Ya myambaro yo mu Owino. So iyo ngiyo cyangwa ya yo muri Goodwill. Yes, second hand. So abakobwa hari tama abahungu bakoreshaga cyane bakavuga ngo umukobwa ni second hand. Ni second
hand no kuvuga ngo undi yaramukoresheje ajugunya hariya icyo ni igishati cyashaje abandi bajugunya hariya. Urumva hari n'umuririmbyi umwe waririmbye aravuga ngo abakazi gari ngo abagore ni igare ngo ushatse wese aranyonga ngo waruka yiterera hariya ngo nundi akaza akanyonga yaruka yiterera hariya nundi akaza akanyonga nka gutyo. Ariko ntago numvise indirimbo ivuga ngo abagabo ni igare ngo ushatse wese aranyonga. Simbizi ntago nzi why yet n'abagabo nabo bagira urutonde rw'abakobwa benshi baba bashaka agashaka kumenyamo umwiza n'uwuhe. So ngewe nabagira inama, yego karibu, niba hari urutonde rurerure gira icyo bita tools, ibikoresho wakoresha mu gupima cyangwa kuyungurura akayunguruzo kabayungurura. Ugende mu isoko ugura ibikoresho byo gukoresha mu kuyungurura aba bantu. Ushyire ku ntuza ku nkoko, bayita inkoko, urugari, ku ntara ugosore, uyungure kwa kundi abakecuru bacu bajyaga bagira nka gutya, ukabona bimwe biri kugira ibindi biri gusigara ku ruhande, yarangiza binakajya agira nka gutya, ubwo ibintu bigasigara nka n'ibyo ashaka bigasigara hano, ibiri hepfo akaterera hasi. Urumva nawe ugira nka gutya kugeza igihe urabona ibivamo uterera hasi, ibisigara hejuru ibyo ushaka akari byo bisigara. Kuko utabigenje gutyo ndakubwiza ukuri ko ibyo bintu wabiheramo ntago wabivamo, kandi byakuzambaguriza ubuzima. Abakobwa benshi bahitamo kwiyahura biturukanye nuko batakoresheje ibikoresho bikwiriye mu kuyungura ngo barebe umwiza n'uwuhe. Iyo bamaze kwisanga bamaze kuba second hand, bamaze kuba bya Vietnam umugani wawe, bamaze kuba ibikoresho bitagifite agaciro bataye, areba hirya akareba hino akabura uko abigenza, akavuga ati ubu ngubu navuye ku isoko nataye agaciro, ntawe ukindeba ntawe ukinshaka, akiheba akagira gute, agahitamo kwimanika, agahitamo kuzimira. Umuhungu agahitamo kugura indege akajya kure aho batamuzi, ariko kubera ya mico ye yo kutirinda, yo kudashobora kuyungurura, bigatuma n'ubundi agaragara nk'udafite agaciro. Imvuze ngo tugire ibikoresho byo gukoresha, undi ashobora kwibaza ngo mbese wajya mu isoko kugura ibihe bikoresho. Ubushize reka nk'iki cyitegererezo, mu kiganiro cyacu cy'ubushize nababwiye yuko madamu tugitangira gukundana hari igihe twari twicaye turi kumwe n'abandi, ariko kubera ko nimutse aho nari nicaye nkasubira ku ruhande rwo hirya, we kubera bya bikoresho bye afite principles ze za self control byo kwirinda, yarebye aratekereza avuga ati ushobora gusanga ngo ashatse kunyegera nk'ahangaha atangire kunshimashima. So ahita ashyiraho mukange mbere y'igihe. Now tujya tuganira akavuga ati we kuva mu buto icyo ni ikintu yakoreshaga cyane, umuhungu agerageze yibeshye amuvugeho cyangwa ashake kumukoraho, ubwo ngubwo ngo ntagazongera ntazasubira. Umva ukira aho ngaho wari kwibagirwa aho ugeze, uri kuri iki kintu kuvuga ngo nakayungirizo, twabivuga ngo iki, twavuga ko ari nk'ibintu ugenderaho bikurinda cyangwa si ibintu nje byandindaga kugwa mu mitego y'abasore. Reka nere kuvuga ngo y'umwanzi, ahubwo reka mvuge y'abasore. Ni imitego ya Satani nibyo, ariko anyuze muri abo basore. Ni imitego izanwa n'abasore banzengurutse. So izi tuzi uri kuvuga izanwa n'abakobwa banzengurutse. Wowe n'abakobwa baguzengurutse, nje yabaga y'abasore banzengurutse. So kubw'iyo mpamvu bitewe nuko namaze kumenya agaciro kanje, kumanza kumenya agaciro k'umukobwa icyari cyo, kwimenya agaciro kawe. Yes, reka mbanze menye agaciro kanje ng'umukobwa. Ndi kubwira woho ukiri umukobwa, nje narashatse narangije, ahubwo turi kugira ngo dufashanye. Ariko warashatse, hari abari mu ngo bahora bashukwashukwa n'abandi, bananirwa amago yabo cyangwa bashaka gusenya amago y'abandi, umugore yabataza agaciro ke mu rugo rwe, ugasanga umuntu amwiciye amahirwe y'urugo rwe, ararusenye. Cyangwa umugabo yabataza agaciro k'urugo rwe, k'amahirwe ye mu rugo rwe, ugasanga undi muntu abyinjiyemo, aramushukashutse,
umugore runaka cyangwa umukobwa kubera yuko azi kwisokoza neza, azi kwigira gutya. Muri ibi hari ibintu rero iri terambere rya tekinoloji ryaje ngewe rimaze kundenga. Abakobwa baragenda bagafata amatelefone yabo bakifotora, bakagenda bagakora photoshop, bakeditinga, akiteka, noneho agafata ifoto akayishyira ku Facebook asa n'ugitonore. Kumbe icyuki kumbe ni cya kigushu cy'iwacu. Kumbe ni cya kigushu, cya kindi kigushu, urumva? Ariko kubera yuko technology ifite ukuntu igira umuhungu amavunja nka kwa kundi, kubera yuko technology ubu ngubu yaje izi kuringaniza umutwe ikawuhengura, bakamuha amatama, bakamuha igituza, akangana nka gutya, agatangira kugenda yikubita nka gutya, yahagarara noneho agapostinga ku Facebook. Uzagira amahirwe uhure nawe urebe ko ari ya foto wabonye. Mana yanjye rero muri iki gihe biragoye, birakomeye. Nandi kubyira ndi abakobwa batari bashaka nibo babashijije ikibazo. Niyo mpamvu navuze ndi kuvugana nawe mukobwa utari washaka kugira ngo umenye iyi mitego ikuzengurutse. Narashatse nibyo, ariko nanje mfite kumenya agaciro kanje mu rugo, nkamenya imitego yaturuka hirya no hino ishaka kungirira nabi, sibyo? So rero kubw'iyo mpamvu banza umenya agaciro kawe. No, kuko reka nihereho, kuko namaze kumenya agaciro kanje ubwo nari maze gutangira kubyiruka. Uramanza ukireba ukareba agaciro ufite. Buri muntu wese ni mwiza uko Imana yakuremye, ukuri uri mwiza. He kugira umuntu uje kushukashuka ngo weho uri kibi, ngo weho uri kibi, cyangwa atangira kugira ngo uri mwiza urenze urugero. Oya, ukuri kose uri mwiza nguko Imana yakuremye, kandi ufite n'umuntu uwo uzabera mwiza akagushima ukuri. Nubwo hazaba hariho undi muntu kugaya, ufite ibintu bihengamye, ufite ibizuru bimeze ukundi kundu, hari undi muntu uzaza akeneye ayo mazuru ayareba ko ari meza, areba ibyo bintu bihengamye ko ari byiza kubisoma. Umva reba, haraba nakoresheje ijambo ngo ari ikigushu. I was just like making fun. Ariko ugereranyije na ya foto yashyize ku Facebook, ukaza kumureba wa muntu wenyine, usanga ari nk'ikigushu ugereranyije na ya foto. Ariko ndagira ngo umenye aka kantu, nta muntu w'ikigushu ubaho. Buri muntu yaba mubi yaba mwiza afite uwamuremewe. Amen. Hariho umuririmbyi wacu mu Uganda yararirimbye nti mfunda no mubi angondera ngarima ngayaniriza abagenyi. Urumva? Natwara umubi ku maso weho utekereza ngo ni mubi, ariko anyubaha akamuha agaciro, azi guhinga kandi azi no kwakira abashyitsi mu rugo. Urumva? So no kuvuga ngo uwe icyari mu kugerageza kuvuga ntago ari ukuvuga ngo nujya guhinga cyangwa uwakira abashyitsi, ariko ni umuntu ufite imico myiza. Umuntu ufite imico myiza yiha agaciro, umuntu ufite imico myiza yakira abashyitsi wa mugani, umuntu ufite imico myiza azi gukora akabeshaho umuryango we, agatunga umuryango we, nawe ubwe akitunga akibeshaho. Urumva? Atari wa wundi wo guhora ateze ngo mpa akarangiza agiye muri byabo bya boyfriend girlfriend kujya gutega ku bagabo bose bamuhereza amafaranga. So yiha agaciro umugani wawe. So ikintu cya mbere no kwiha agaciro. Noneho nabanje kwiha agaciro, nje nakuze mfite ababyeyi bombi, urugo iwacu turi umuryango mugari kandi dufite amahoro tumeze neza. So ibyo byambeshije agaciro. Noneho biba byiza ko twari n'abakristo dukunda Imana, bitewe nuko ababyeyi bampaye kumenya Imana, bituma menya agaciro mfite mu rugo n'imbere y'Imana. Noneho ibyo bintu maze kumenya ku gaciro, mbona ko abana hanze bari kwangirika cyane, mbona ko nje ndakuriye kwangirika nkabo. Noneho njiraho za turuzi wavuze, njiraho za fence. Ndavuga ko ari fence. Njiraho fence kubaka igipangu. Nje niyubakira urupangu rurinda agaciro kanje. Noneho urugero,
nzi neza ko ndi umwana w'umukobwa, kandi nanjye gukura amenya ko kwiyegereza umuhungu cyane utari washaka bikuzanira ibishuko n'ibigeragezo byatuma utaka agaciro kawe. Wabibonye? Yep. So icyo ni ikintu cyandinze cyane. Watanzeho urugero ngo wavuye ku ruhande wari wicayemo wimukiye ku rundi ndakuwatakinga. Iyo yari defense nari mfite yo kukwereka ngo uramenye utazame usiguse. Abakobwa bacu bakwiriye kuba bazi kwirinda bakaba muri ubwo buryo tazama usiguse. Utagusa muda ukifika. Don't touch. Yes, don't touch until time is up. So ibyo rero birinda umwana w'umukobwa. Ahangaha twavuze ngo mbese wamenya umukunzi mwiza gute kandi ufite benshi. Yes. Icyambere weho banza wimenya agaciro, wishirireho ziriya principles, wishirireho buriya burinzi, ziriya defense zawe kugira ngo ubone uko uhagarara mu position neza, n'amaguru yawe neza, umenye uko urareba mu kirahuri ciza urebere mu bari abantu. Bitewe nuko nawe ubwawe uhagaze neza, agaciro kawe urakazi, kuba ko gaciro wamaze kumenya uzifuza kugira ngo ubone umuntu w'agaciro. Urumva ibyo bintu? Noneho izo principles washizeho urugero. Mu principles nari mfite, narinzi neza ko umusore utangira kunyegera kanyisigaho, byatangira kunyikorakozwa, nda musore pfa kunkorakora. Iyo ni principle ya mbere kandi warayibonye. Keretse genye weho wenyine umaze kunshaka niho ufite right zo kunkirigita. Utari wanshaka mu byukuri ibi bintu byandinze kwa mucacu ubusambanyi, bindinda kutwarinda y'intaro kutwarinda y'ikinyendaro byandinze kuvugwa mu rusisiro ng'umukobwa w'imaraya. Urumva ibyo bintu kuko bazi ngo nta musore umukoraho, ndamusaba kubita ku kibuno. So mu basore b'abafiance bazaga mu rugo ngo baje gushaka umugeni ari we Dina, muri bose akayunguruzo ka mbere umuntu uzaza ari kunkora ku mabere, uwo ni X y'umutuku ya yindi twavuze. Yes, umusore uza mu rugo cyangwa si twaba duhagararanye guca ari kumvugisha, ari kumbwira ibyo ashaka kumbwira, agatangira kumfata ku rutugu, X yamaze kunyuramo nta nubwo uzagaruka. Ntabwo uzagenza ute? Ntabwo uzagaruka. Umusore umpamagariwe, iyo ni yindi nzanye. Umusore umpamagariwe ngo ninze mvi wacu nziwe mu rugo iwe, uwo musore X mu bakunzi banje ntagira ute namaze kumukansoringa. Niba ari muri babandi 5-6 baje iwacu, uwo namaze kumuhanaguramo. Naza no mu rugo ntabwo nzamwirukana, ahubwo nzamuhindebe nk'umugenzi. Mu bantu babafiyanze mbona baza mu rugo nashira hagatima abo baba bamaze kuvamo. Sibyo ikindi niki komeza. Ntago nzi abakobwa abagerageje abashoboye kwirinda ibyo bakoresha kuko buri muntu agira ibye, ariko hari ibintu biri common bishobora gukora ku ruhande rw'abahungu ndetse bigakora no ku ruhande rw'abakobwa. For example, ibyo byose wavuze birakora ku ruhande rw'abakobwa cyane, ariko no ku ruhande rw'abahungu, kubera yuko muri iki gihe abakobwa benshi bamaze gushira isoni, nibo barimo gufata abahungu, nibo barimo guhamagara abahungu, nibo barimo kwishyira amafaranga mu bahungu, agakora ibishoboka byose akamubwira ati weho ntugire ubwoba, niba ari ikibazo cy'amafaranga njye amafaranga ndayafite, kugira ngo abone amugejeje aho ashaka. Abahungu b'iki gihe rero bo nabo babaye inkunzi z'amafaranga. Buriya abahungu nibo bahaga abakobwa amafaranga. Ubungu iwacu bavuga ngo ukukure ibinyo, gukura ibyinyo. Abakobwa bakuraga abahungu, ubungu abahungu nibo bakura abakobwa. Urumva? So umuhungu yaba atarebye neza ubwo aho ngaho akabigwamo. Ariko ikintu cy'ingenzi cya mbere nabira byose nubwo twabivuze, ikintu cya mbere ni ugusenga, ni ukwiha Imana, ukaba umuntu ukunda Imana, ukongera ugasaba Imana iguha umuntu ukunda Imana. Now
abakristo bo ibi ngibi barabyumva neza, kuko umuntu ukunda Imana yubaha amategeko 10 y'Imana. Mu mategeko 10 y'Imana harimo ntugasambane. Nubwo gusambana kugarije isi, ugasanga abantu benshi kwagiye reka mbivuge nko muri ubu buryo, ubusambanyi ukagira ngo bwatubereye ikintu cyo kugundira, ni ikintu kiraha, ni ikintu kigezweho, ni ikintu kigezweho muri iki gihe. Ni ngaho ubusambanyi cyo kintu kigezweho, ugasanga niyo style n'abakristo batakigitinya. Ariko niba uri umukristo nyakuri, ugomba kubuza ngo ikintu cy'ubusambanyi ntago gikora. Wewe ubwawe niba wanga ubusambanyi, nuri uza gushukashuka ngo mubigiyemo mbere y'igihe, uzamenya ko ari umusambanyi, uzatangira kumwirinda. Niba wamaze kugwa mu gishuko nk'icyo ngicyo, bwa mbere bwa kabiri, ugasaba imbaraga yo kugufasha kugitsinda, kuko uzarebe n'ingo zirimo gusambuka. Iyo bamaze kumenya ngo ikizambura ni iki, ngo umwe muri bo ni umusambanyi, aca inyuma mugenzi we, niyo mugiye mu koti barakurahiza ko utazongera kujya gusambana mu rukiko. Urumva? None niba mu rukiko rwa leta bakurahiza ko utazongera kujya gusambana, utekereza ko amategeko y'Imana yavuga iki? Ibintu nk'ibyo ngibyo. So ugomba kubusenga wizera Imana, kandi uzi ngo ugomba kurinda amategeko 10 y'Imana, arimo ndijyana ntugasambane. Uje gushukashikira muri ibyo ngibyo, ukamenya ngo ntakiri mu murongo, ugahita uhigika. None buretse hariho umuntu ushaka umufiyanse mwiza, ariko atizera Imana. Ngira twe kubyibagirwa. Hariho umuntu ushaka ku rusengero, ariko afite imico myiza, afite umuco mwiza wo kwirinda, wo kwifata, ashaka kubaka urugo rwiza. Ubu ngubu umutima we akaba ari kuganya, ari kuvuga ati none si Imana ko muri aba basore mbonye baje iwacu, ko bari kugaragaza urukundo, ko banshaka, ko bashaka kubakana nanje, none mbigenze ntabwo asenga, ntabwo asenga. Ariko noneho uyu mwanya ari kutubaza ati, cyangwa se ari kukubaza ati, none mbigenze ndi kugira ngo ngira amahoro, nzabona umugabo mwiza muri bano, namenya umwiza nte, twamusubiza dute? Ariko uzi neza ko n'umuntu udasenga cyangwa utari umukristo, nawe ko agira idini mugenga nzima imeze nk'ayindi y'abakristo. Yego. Umuntu muzima ufite ubwenge buzima, abafite nawe imico mizima y'umucyo igaragara. Reka mbahe icyitegererezo, ababyeyi bacu ba kera, ibi bintu by'ubusambanyi ko ari ibintu by'iterambere bije ubu ngubu, biri kugenda bigwira ubu ngubu, kera bitari biriho. Niyo byabagaho, community yarabihashyaga cyane rwose. So umuntu wese yabaga yirinda mu buryo bwe. Abagabo kubera yuko bo bigiraga ngo bafite ubushobozi bwinshi, aho kugira ngo bagende basambana, yagiraga abagore benshi, ariko bose yabazanye, isi yose ibizi ngo abo ni abagore be. Ntagenda basanga mu kigunda, ahubwo akabazana, akabubakira, akabahahira. Kandi abo bagore badashobora kujya ku bandi bagabo. Urumva? Naho muri iki gihe ntaga bazana, agenda basanga mu kigunda, afite uwo yasize mu rugo nk'igikoresho cyo gukingiriza, ngo yarashatse abantu bagira ngo ni mwiza, kumbe ubundi ntabwo ariko bimeze. Nimvuga gutyo hari abantu barahita basubira ku biganiro byacu byashize, tuvuga tuti abantu bagomba gushakana mu mategeko mu buryo buzwi neza. Ubu ngara aravuga ati, ushobora kuvuga uti none se kutangiye kuvuga ngo hariho n'abashakanye baba bashobora guca inyuma bagenzi babo. N'ukuri birahari, kubera yuko muri ibi bihingo ziri gusambuka. Ariko ndagira ngo urebe ikizambura ingo ni ikihe. Bakobwa bananiwe gushaka, nibo bajya gusambura ingo z'abashatse. Yes. N'abagabo banze gushaka, nibo bajya gushukashuka abagore b'abandi, babakura mu mago yabo. Urumva? Nta mugabo wubatse w'ukuri wizewe mu rugo rwe ujya gusambura urugo rw'umugabo mugenzi we. Ntago bibaho. Nta n'umugore muzima wubatse ujya gusambura urugo rw'umugore mugenzi we. Ibyo ngibyo ntago bibaho. Babandi banananye banze badashaka, bavuga ngo ngiyewe cyambere ntago nshaka gushaka kubera yuko bizanzirikira ngo bimbuze kujya kwinezeza. Abo ngo bajya gusambura ingo z'abandi. None si uyu nguyu tumubwire guti? Uyu mubwire gutya. Ego. Icyambere
shiraho principles zawe, shiraho amade ahugenga mu mahitamo yawe, wiyubakira igipangu kirinda ubusugi bwawe, kirinda agaciro kawe. Urumva icyo gipangu kizagirwa n'ibihe? Kizagirwa no kuba ufite imico myiza. Umuntu uzaza ubone imico idahwanye n'iyawe, uwo ngo uzahita umushyira ku ruhande. Urumva icyo ni icyambere. Niba uri umukristo ukabona umuntu ari kugukurura mu bintu bitajyanye n'umurongo wa gikristo, uwo ngo uhita ukora iki? Uhigika. Niba utari umukristo ukabona umuntu ari kuza n'uwo yari umukristo cyangwa atari umukristo, ariko akaba adahuza n'imyizerere yawe y'agaciro kawe, katuvuge ushobora kuba muri abantu bafite umuryango, mwumvikana mu muryango wanyu, ababyeyi, basaza bawe na bashiki bawe, murakundana, murafashanya, noneho umuntu akaza akagushuka kubwira ngo urabizi ngo ngwino nkujyane ngo tugende ngo twigendere ngo nzakugira neza, urantesha umuryango wacu ngo ngwino twigendere ngende nshikiye ntorotse gutoroka, nitugera iyo ngiye ukanyicira nzi nte kugiye kunyicira iyo ngiyo. Ndusindi byambayeho men, ibyo bintu byambayeho. Ibyo bintu byambayeho. Umusore araza aravuga ati twifungire ibyacu twigire Goma. Goma twigire mu mujyi, twigire mu town. Namasha gusubiza ibitekerezo inyuma, ndavuga nti yo nje muri defense nasize mu mutima wanje ngomba gukurikiza zizaranga umuntu tuzashakana n'umuntu utazanjana nijoro. Uwo nguwo nahise ngubitaho X. Umuntu uzanjana nijoro uzancuka ngo nimucikire, babita gucikira. Uwo muntu uzancuka ngo nimucikire tugenda ababyeyi batabize dutoroke. Uwo muntu mu bakunzi banje nta urimo, uwo akabavuyemo. So uwo ngo yahise ava mahita akora rose. Yahise ahigikwa ku ruhande. Ariko reka mbaza akabazo kamatsiko. Weho wari ufite bange bari kuzengurutse ba bari benshi. Niyo mpamvu uyu muntu wabajije ikiganiro yagize neza, kuko ibi bintu twese hafi ya twese abakobwa cyangwa se ababyeyi bashatse twagiye tubinyuramo. Umva reka duse n'ababishira ku murongo. Urumva bari benshi. Icambere nje principle nari mfite nazi kubyiye. Iya mbere nuko nari ndi umukristo, ntaho nakundaga umusore wo kuza kuvuga ngo rangunda ngo atangire kunyushanyusha ansampanye. Tegeko rya 7 no ndakunjuka kugira ngo uringure ngo maze ngutume ngica, ntabwo mbishaka. Ico ni icambere. Ica kabiri nakundaga umuntu dusenga mu itorero rimwe. Ako nakayongirizo karayungurura baba fiance bose bari kuza kuko bazaga ari benje baturutse ku misozi atandukanye, bavuye mu moko atandukanye, bavuye hantu henshi. So icambere ntabyo kunjana mu bishukoshuko nguje kungoresha ibintu by'ubusambanye. Ico ni icambere, ni kintu kinkingira. Ico ni wavuze ngo ni turuzi. Nuva ngo yo ni ndwaro ya mbere. Yego. Icambere ntawe njana mu busambanye. Uzaza bufite nukumukubita ingokora akabaguye hasi. Ico ni icambere. Ica kabiri umusore uzaza tudasenga mu itorero rimwe. Uwo ni njewe bo sinzi byo wahisemo ngo nibihe. Ariko ibintu ngibi biradufasha. Bidufasha kumenya ico dushaka no kumenya uje wariwe. Noneho uyu muntu uje atari uwitorero ryanje kandi arico nasengeye. Abakobwa benshi bari gusengera ibintu runaka. Njewe nshaka umusore wize, njewe nshaka umusore muremure, njewe nshaka umusore w'inzobe, njewe nshaka umusore uvuye i Kigali, uvuye i Goma, uvuye New York, uwo mu cyaro hoye, njewe nshaka umuzungu. Urumva ibyo bintu? Ibi bintu rero ni ibintu bimwe twavuze byatuzi bifasha uriya mukobwa kumenya icyo ashaka. Ariko nje mu bintu byamfashije nk'umuntu w'umukristo nuko nashize iki kintu kuvuga ngo umuntu uzaza ariko njukira mu busambanyi, uwo ari ku ruhande. Umuntu uzaza atari uwitorero ryanje, uwo ndaho mushaka. Navuze tubona injewe sinzi ibyo ushaka. Wowe urabizi, uzi ibyo wifuza, ibyifuzo byawe, ibyo byari bibyanje. N'urugero ndi gutanga kandi byaramfashije mu rugendo. Noneho ndavuga nti umusore uzaza atazi kwandika, no
urumva ibyo bintu nta buryo waba uri umukobwa wize primaire ukayirangiza, secondaire ukayirangiza, uzi kuvuga icyongereza, uzi kuvuga igifaransa, noneho misezi mu gisa nje gushaka mu gisa utazi no kwandika ibyo bintu mu buzima bwanje ntabwo byari birimo. Ibyo ni ibintu bigeze ngo kuri 3. So n'ibindi rero ibi ni ibintu bidufasha kugira ngo tumenye muri bano basore 5-6 baje uko turabayungurura. Uwa mbere namuyunguruje ko ariko uza ari kunsaba ngo turyamane, akayungirizo kaba karamuyunguruye ndiyanyuramo, asigara ari ibiheri. Uwo tugira ute duta kuri trash. Uwa kabiri araza arambira ngo umva ngo isaba tufite kuyireka. Urumva ibyo bintu? Wamara kuyireka ugashiraho amasiki, ugashiraho n'ibindi bintu. Kandi mu myizerere yanje ibyo bintu nginzute ntabwo mbikora. Nubwo arafite Daihatsu, afite Suzuki, afite Mercedes Benz, afite ibifaranga byuzuye muri bank, atujuje ririya itegeko niki, atujuje kiriya kintu, nawe kayunguruzo karaba kamunaniwe nukumuterera hirya akajana nayo mafaranga ye, akajana n'ibyo bindi bye. So ibyo bintu ni ibintu bimfasha mpaka ndagerera kuri uriya mugabo wujuje bya bindi nasabye, cyangwa se bya bindi nafashe ko ari ngo ni ndangagaciro. Ni indangagaciro. Ni indangagaciro. Za ndangagaciro nahisemo zujuje ibyanje kugeza ubwo arahasigara akaboneka. Bose niba ntawe uzifite, ni ukuvuga ngo umuntu wahagaze ku izima aba afite kwitonda, akitonda akomeza agasenga, agategereza, akihangana kugeza igihe uyu muntu azazira. Ariko noneho niba bari kuza ari 6-7, umwe akakubwira ati va mu itorero ryawe uje muri iri ngiri, niba utarashizeho indangagaciro ushaka ntabwo uzabishobora. Ahubwo uzasanga uguye mu kigeragezo, uyu muntu akujana iyo wari udashaka. Kandi ikindi ibi bitumaga ingo zisenyuka. Wari uzi ko hari abakobwa bananirwa guhitamo neza, akisanga hisemo nabi, yamara kugera mu rugo agasanga ibiri atabishoboye, ahubwo agasanga wa muntu wo yaretse muri babandi 6 baje ari we mwiza kandi yaramaze gushaka. Urumva ico kintu? Urumva icyo ngicyo rero ahantu gituruka mu kutagira principles zawe nyine. Yes. Kutagira indangagaciro zawe ugenderaho, utagira imirongo ngenderwaho yawe nyine. Yes. So ugatwarwa n'imiyagije yose, ugakunda. Hari abantu mu cyongereza bita materialistic. Abantu bakurikira ibintu. Yes. Badashaka umuntu ahubwo bashaka ibyo atunze. Abo bantu iyo bagezeyo bikunze kubagora. Ntabwo bareba umutima w'uwo muntu ahubwo bareba ibyo afite. Noneho wagerayo akakubwira ati ni ibyanjye madamu, warabisanze aha ngaha, icara hasi uceceke mbikoresha uko nshaka. Ahasigaye agatangira kukuzanaho 2, 4, 5, kandi ukumva utabishoboye, akatangira kukudiha kwa buri munsi kubera yuko waje ukurikiye amafaranga. Barakubwiye ngo umugabo ararwana, wamaze gutana n'abagore 5 bose yarabakubise, yarabanyukanyutse, yabamenye. Umwe yagiye yamumenye ijisho, undi yamuvunnye ukuguru, undi yamugize gute ngo agapfa kariye ntikareka umuzima. Wacu niko bavuga ngo akapfa kariye ntikareka umuzima. Urumva? Noneho ukagerayo ugapfa utanariye hubwo. Urumva? Bikakonera ukumva ushaka kuvayo cyangwa ukanavayo mu buryo nk'ubwo ngubwo, kubera yuko umuntu ntago wamugenzuye ingeso ze, ahubwo warebye ibyo afite. Wibagirwa ngo niyo mwasangana ntacyo afite, mushobora gukora kubera ubwumvikane, mukagira ibyo mugezeho. Wewe washatse kujya gusanga ibyatunganye kera. Ibyo ngibyo ni ikibazo gikomeye. Nicyo gituma muri iki gihe uri kubona n'abahungu bamwe bari kuvuga ko badashaka gushaka, kubera yuko abahungu benshi n'abanebwe ntabwo bashaka gukora,
ahubwo baravuga bati ngewe nzasanga igishugamami gifite amafaranga cyakoze kera, gifite n'imodoka ntangire kudrivinga. Abahungu bo muri Afurika rero iyo bumvise ibisugamame byo mu mahanga bahita bemera ako kanya, kuko bashaka kujya mu mahanga, bashaka guhita bakira ako kanya. Kumbe kiriya gisugamami amafaranga cyakuye mu iwacu, nuko bavuga ngo akagenda mu nyanja, ngo yagiye kuzima amafaranga, ubutunzi niho yabukuye. Abagabo bose barapfuye barashize kubera yuko ibisitani byamuhaye amafaranga bimusaba abo bagabo buri munsi bapfa bagenda, kigasigara igishugamami kiri aho ngaho. Umuhungu akavuga ngo akafa karete kare kamuzima, akagenda mu buryo nk'ubwo ngubwo. Ntago agira indangagaciro ze, ntago amenye ngo umugabo ni umugabo. Umukobwa ntago ashobora kwihagararaho ngo amenye ngo ndi umugore cyangwa ndi umukobwa, nzakura mba umumama, umugore ufite agaciro mu rugo rwe. Ibyo ngibyo ntabimenye, agatekereza ngo azahora ari umukobwa uri aho ngaho, ntamenye ngo azakecura. Uzamera utumaze gusaza, batakikureba utagishobora gusokoza neza nka kwakundi, batakireba numva babyita mu Kinyarwanda ngo namatayi amatayi atagikora, urumva atakigaragara neza. Hano byagendaga bishuka abantu, byarabaye silipa, urumva byashukaga abantu cyane. Ariko ubu ngubu byamaze kumera ngo, urumva bakibaza niba uri umukobwa cyangwa uri umugore cyangwa uri umugabo, kubera yuko hano ni flat kandi imbere hari hameze neza. Ibintu nk'ibyo ngibyo ndumva ibintu bishushe. Ariko noneho abakobwa bifuza kumenya umusore mwiza uwo ari we, ni ukuvuga ngo aba ari abakobwa bazi ubwenge. Ni ukuvuga ngo ntago bashaka gupfa guhuruduka, ntago bashaka kugendana n'imiyaga iri kugenda, ahubwo bari kubaza iki kibazo bitewe n'uko bashaka kugira ngo mu by'ukuri bagirwa inama, babona aho bahagarara, babona ukuntu ibintu byagenda neza mu ruhande rwabo. Abana ni abanyabwenge. Yo wabajije ikibazo yagize neza. Uza akantu nibutse, kera abantu icyazanaga amahoro umukobwa cyangwa umuhungu kugira ngo amenye umukobwa mwiza, ni uko imiryango yamufashaga gushaka umugeni mwiza, cyangwa umukobwa imiryango ikamufasha gushaka umusore mwiza. Bakaba bazi iwabo uko hameze, bazi bene bashiki b'uwo muhungu imico yabo, nyina w'uwo muhungu imico ye, ise w'uwo muhungu imico ye. Niba se w'uwo muhungu akubita nyina, n'uwo muhungu ararwana. Niba nyina w'uwo mukobwa asuzugura se, akubita umugabo we cyangwa ari umurozi, n'uwo mukobwa ni umurozi nyine. Kuko kenshi baravuga, ntabwo nzi ukuntu umugani bawuca mu Kinyarwanda, ariko mu Runyoro baravuga ngo nyakabwa atareka imisamire ya nyina. Urumva imbwa urabona ukuntu zicara, nyakabwa ndareka imisamire ya nyina. Imbwa ukuntu zicara kwa kundi zicaza kagira nka gutya, n'ubu bwa buto yagureba nyina ukuntu yicaye nako kagahita kabikora. Urumva so ureba ukuntu kice ugahita umenya ngo nakabwa, kubera yuko cyangwa nakabwa akazi. Ndo kuvuga imbwa y'ingabo ni imbwa siko, iyi ngore ni imbwa akazi. Ntago cyatumye bavuga gutya, ariko none abantu baranabitukana ngo bakabigira ibituzi. Ntago turi kuvuga ku bantu, just it is an example I was giving. Ni icyitegererezo ndimo guhereza. So n'urugero ndimo gutanga. Ugasanga imiryango yarafashaga kumenya umuryango w'umugeni aturukamo, kumenya akarere, kumenya imico, kumenya, kubera yuko abantu badahuje imico bakaba bagiye gusangana, bagomba kuzajya ahantu bahuza imico, mbese bashobora kuzumvikana. Niba iwacu turya imbeba kandi mwebwe wanyu mukamutarya imbeba, none ukaba uzaza nkakubwira ntuntekere imbeba, ubwo bizagenda gute? Nuko ugomba kumenya yuko iwacu turya imbeba, ukaba witeguye ko uzaziteka nyine, ukagenda ibyo ngibyo ubizi. Naho muri iki gihe ikibazo gihari, kimwe mu bintu by'ibikoresho, the tools akayunguruzo abakobwa batakigira, nuko biceceke abona umuhungu akagira gutya, ntagira inshuti abwira, ntabwira nyina, ntabwira musaza we, ntabwira nyirasenge, ntabwira anko, ubona umuhungu ntagira umuntu agisha inama, ahita abyimarira wenyine. Nuko akajya anyerera gake,
anyerera gake kugeza igihe anyerera akazimira burundu. Yazajya ariko yagiye he bazajya kubona bakabona agarutse ameze gutya, agarutse ari mu kurira, ari mu guhamagara telefone ngo nimuze mumfashe ndi muri gereza. Wageze muri gereza gute? Ngo umukobwa ngo yaramfungishije, ngo abeho umukobwa baramfungishije. Gute? Kuki utabwiye imiryango mbere y'igihe? Kuki utabwiye inshuti? Kuki utagize kugisha inama ngo bakubwire? Nk'ubu ngubu reka nkubwire. Yego. Amen, wowe urabizi. Yego. Ngewe principles zanjye nari mfite. Kimwe mu bintu natekerezaga. Naravuga ngo ntago nshaka kuzashaka umukobwa washatse cyangwa wabyaye. Wow. Nasenga gihe cyose nshaka ko Imana izampa isugi. Iryo ni isengesho navugaga openly, like kneeling down and pray and say this. Mana nshaka umukobwa, nibura nshobora kwandika urwandiko ndahantu hari ukuntu byanyobeye bakarumujyanira akarusoma akamenya icyo nashakaga kuvuga icyo ari cyo. Ibyo bintu ko twabihujije atari ukuvuga ngo agiye gusomesha kwa neighbor. Niba nari mfite amafaranga yanjye narayasize mu kabindi hasi ya cya gitoki, noneho urwandiko akarujyanira umuturanyi ngo arumusomere, umuturanyi yagera kuri hahandi handitse amafaranga mu kabindi aho akahasimbuka ntahamubwire, yagera ku mugoroba akajya kuri cya gitoki akayakuramo. Ibyo ngibyo nasengaga nkavuga nti umukobwa udashobora kwisomera, ntabwo nashakaga wize ngo arangize za kaminuza, ariko nashakaga nibura ushobora kurusoma urwandiko. Nasabaga umukobwa wubaha Imana. Uburyo bwo nyine buzambwira ko uyu mukobwa yubaha Imana nuko ngomba kumenya ko n'umuryango wabo wubaha Imana. Nubwo hari igihe umuryango wabo wubaha Imana umwana akangirika, ibyo nabyo bibaho. Urumva? Ikindi navugaga nti ubwo urumva ko niba umukobwa ntashaka uwabyaye, ubwo ni babandi ba second hand ndi kuvuga, babandi bagiye mu boyfriend, abo bose sinshaka. None nzamumenya gute utarabyaye? Nzamenya gute utaragiye mu boyfriend? Nzamenya gute uwisugi wari we? Nubwo amahirwe ushobora gusenga umuntu akiyorobeka wamurebera ku mico ye kugenda buhoro avuga buhoro yitonze ukagira ngo ni isugi, kumbe ntabwo ariko bimeze. Imana niyo yazakubumburira rimwe ikakwereka ngo ngo amahirwe yawe nayangaye. Ariko nari mfite ukuntu ngomba kubigenzura. Urumva? Hariho n'ibindi by'amabanga cyane nshobora kuvuga aha ngaha kuri kamera. Ibintu nagenderaga narebaga. Uzi ko abakobwa iyo bahagaze, abakobwa iyo bahagaze yahagaze gutya, ushobora kumureba ukamenya uko ateye. Yes. Urumva? Reka nguhe icyitegererezo. Umukobwa watangiye kuryamana n'abagabo akiri mutoya, imyaka 12, 13, 14 akageza 18, aza abagabo nka 20 nka 30. Iyo ameze amabere ahita abasiripa. Yes, kubera ko kiriya gikorwa imisemburo cyangwa sinzi babita ngo imisemburo ifasha umubiri w'umuntu gukura, akaba umukobwa, akaba umugore, akaba umugabo, akaba umuhungu, akaba umugabo. Bituma iyi misemburo yo kuba umukobwa ayisimbuka, agahita umubiri we ugahita ujya gukora imisemburo imugira umugore. Urumva? Okay. So iyo uhagaze gutyo ukamureba uhita umumenya ukamenya ngo uyu ni umugore. Okay. N'ubushizi bw'isoni bwo bwenyine babukwereka uwo ari we. Urumva? Kuko yamaze kumenyera isi yose, amaze kumenya isi, yafungutse amaso, wese agenda amaso yafashe mu ntoki nka gutya. Urumva? Ugasanga ari uko ameze. Yeah. Abakobwa nabasazi cyane. Barafungutse amaso. Amen. Abakobwa b'iki gihe nabasazi cyane. Akureba umugabo akavuga ati noneho abahungu bagiye muri ibyo ngibyo nta kintu batinya. Arakureba niyo ari igikecuru ahita akibwira ibintu bipfuye isoni. Urumva? Kandi ari akana k'agahungu gatoya kangana nka gutya, kubera yuko kaza abakobwa kaza abagore kangiritse kare. Urumva? Nawe uri umukobwa ufite ubwenge, umuhungu uramureba ukamwitegereza ukamenya ngo uyu nguyu nta bwenge burimo. Uwo mwuka nyine agendanaga nawo. Yes, uwo mwuka umeze gutyo w'ubusazi, uwo mwuka agendanaga nawo, agenda nawe aho ufite urabona umubonaho. Ntabwo atuza. Yatuza gute? Abameze nka bwa buhene bw'iwacu, iyo gatangiye kugeza agasekurume kamaze kugeza nk'ukwezi amezi 2 ahari, ndatekereza niba nibuka neza,
gahita gatangira kurira ibiswa kagasimbukira ku zindi ndetse kagahera no kuri nyina. Ayi urumva igihe cyose kaba kadatuje kari kuyisimbukira kari kujya ku mugongo kari kakazibuza amahoro. urumva umuntu ugasanga ni nka gutya ameze kubera yuko ibyo bintu yarabyimenyeje arabizaza ibyari byo byamaze kumwinjira ntago agishobora gutuza. urumva mbega ibibazo. So ubwo rero nanjye nari mfite ibyanjye ngenderaho Imana iramfasha hafi ya byose ibyo nasenze nsaba byose ku rutonde kimwe ku kindi. Haleluya. Ikintu ntasabaga cyane ntago nasengaga ngo umukobwa ngo mwiza wa wundi waka nk'izuba. umva Imana Bibiliya iravuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka n'ibindi byose muzakora iki muzabyongererwa. Iyo ubonye umukobwa mwiza w'umutima mwiza w'imico myiza a disciplined one a beautiful in the heart usanga even ari beautiful ku maso aba so beautiful. uri kumva uzi yuko yubonye umukobwa mwiza w'ikizuba wa wundi waka nk'izuba so beautiful waza kugira amahirwe yo kumumenya neza ugasanga umutima waraboze usanga no ku maso yaraboze ako kanya usanga ari ikibore bwa bwiza ubonaga bwose buhita bupfa bwose buhita bwangirika. urumva kandi abakobwa bo ibi ngibi barabizi cyane n'abagore. iyo usanze umugabo mwiza wa wundi ufite ijwi ryiza wa wundi muremure wavugaga wa wundi w'igituza kingana gutya noneho waza gusanga ngo umutima ni ikibore bwa bwiza bwo hejuru bwose ubonaga bwose buhita bupfa ubusa bwose buhita bupfa ubusa ubutakimushaka. urumva igituma utakimushaka niki kandi bwa bwiza bwose akibufite ni ukubera yuko wibeshye. umuririmbyi umwe wo mu Uganda yararimbye aravuga ngo ntobulungi bwa powder bwa kulimba newe sawo. wabonye wa wundi wisize powder ugira ngo ari beautiful mugeze mu rugo mwe mutafite amafaranga yo kugura powder rero urebe uko bimera uhita utangira kumwanga ujye gushaka abana n'ubundi bisize powder. umukobwa akisiga powder yakwireba mu kirora akabona ari mwiza akavuga ati ndi mwiza isi yose ndayikandagira. barakubeshye. uramara kugenda mu boyfriend mu girlfriend wigire girlfriend abahungu ugende nabaje bose numara kwangirika umaze guheka umwana ari kugenda kunyara mu mugongo wa muhungu w'amafaranga atashobora kongera kuyaguhereza ahasigaye witegereze ko uri mubi kumeze nka cyakigushe navugaga. urumva noneho ubwo ahasigaye utangire kwiheba kubera yuko ya beauty wibonagaho mbere ntabwo ukiyibona ubu ngubu wananiwe kwiha agaciro ukuri ngo bagukunda ukuri utuma bagukunda ku bwa powder none powder ntukiyishyiraho barakwanze babandi batishizeho powder bo baracyafite agaciro kabo. urumva so ubwo rero ugasanga ibyo ngibyo ari ibintu bimwe na bimwe abantu badakurikiza ariko wagombye kubikurikiza bikuguha amahoro hazaza. wow murakoze cyane. ndabona igihe kiri kutujana igihe kiradusize ariko noneho ibi ni ibiganiro byiza abana bacu bakeneye kugira ngo bave mu rujijo. wari uzi ko abana b'abakobwa bafite stress muri icyo gihe cy'amahitamo bagira stress cyane bakarara badasinziriye umwe agahamagarira hano undi agahamagarira mu wundi ukavuga ati yo none sinitabe ndende kuwushye none sindamurekura aravuga ngo muciyeho avuga ngo amuhange nkabone him. ubwo rero ibi bintu bituma abana b'abakobwa bagira stress cyane cyane. abakobwa n'abahungu barayigira ariko abakobwa usanga birenze urugero. rero bavandimwe abana bacu bakeneye ubufasha. wongere wibuke gukanda subscribe wongere gukora share ibiganiro byacu kugira ngo bigende neza. rero muvandimwe wakoze cyane ababanye natwe muri ibi biganiro mwakoze turabashimye cyane. mukomeze muze n'ubutaha muzagaruke ushiraho comment niba ufite n'akabazo ugashireho kugira ngo ubutaha tuzagaruke turi gusubiza iki kibazo. nongere ngwibutse ngo niba hari umuntu ukeneye lawyer ongera uhamagare ya nimero nakubwiye. niba ufite ikibazo cyari cyo cyose gikeneye lawyer bikaba byarakuyobeye abavandimwe bakaba barabuze ubutabazi hamagara ya namba. murakoze cyane turabakunda
tuzongere tubonane ubutaha. Yari Aunty Dina kuri Mugisa TV. We love you. Thank you so much. Love you. Yes, bye.